urumva hanyuma makuru hari nuko hari ingingo 50-50 hanyuma yaguma muri Rayon indi 50 ashobora kuba yatandukana na Rayon cyane ko nawe afite offre mu gihugu cya Tanzania afite offre ebyiri rwose hanyuma hari Rayon Sports ngira ngo warabyumvise ko n'ubushize abigitangaza amakuru avuga ko we cyambera prefer ari Rayon Sports kandi yuba amasezerano afitanye na Rayon Sports amakuru mfite nuko mu gihe cyose Rayon Sports iri bumusabe ko batandukana ari puro rwose ari tayari kubyemera rwose hano ubwo ari bujye kugorana ngo urabona ngo ivi na ivi ngo murume wari tayari ayi nkawe rwose inkuru mbonye kuri rota igihe kwa pere ngo iyi nkuru si yacu niyo mutinze igihe apere FC mu biganiro n'umutoza Florai Benge uvuze iby'abatoza mpita mbigwaho sinzi ukuntu byiza ari ni umutoza ufite ibintu tuzabiganire hejuru baba batoza tuba tuvuga bakeneye nawe imuzanye ibyaba ari sawa icyo nzi kuri Benge nuko bigeze kumushaka EPR cyane ariko aranga kubera gukinisha abakinnyi b'abanyarwanda icya kabiri ahembwa amafaranga menshi muri Ali Hilal umudurumana ariko APR ifite ubushobozi neza dira amaze imyaka itatu ahembwa 20 na bingahe iki kirashoboka iki kirashoboka kazo Ibenge yarenza yo ngayo se impamvu 20 na 4 inde Ibenge yarenza ahembwa 60 wowe ahembwa 60 Ibenge ni umutoza ukomeye Ibenge ahembwa 60 kandi ikindi kinega muyibakiza ni kimwe wari buka kwiriya kipe Yesu ni sari gira kipe ntiya ayijyanye mu matsinda ya APR sinagira nama yo kumenya 60 ikindi kintu akenshi abatoza bakomeye batemera areba ni kipe agiye kujyamo uburyo ukomeye buryo umushahara gusa nkwagije kuva kazu bahinduye politiki bakaba bagiye kuzana abanyamahanga 55 hehe niyo mise mbona muri uwo mudurumane wabibonye ibyo nakubwira urwego sorry kandebe nibi bintu mbonye yavuye mu Israel yavuye mu Israel yavuye mu Maroc oya Maroc hemba 15 y'idolari uramenye oya singibi se singibi ndi kubibona ntuzongere ntuzongere uramenye uramenye uyu muntu witwa Mickey Junior ntumwemera wo muri Tanzania oya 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 niwe wayi tweet oya yarayobye yarayobye 15 nizo machi byo mbonye rwose uza machi pe yamwirutseho yanze icyo gihe na simbi rimwe na Simba yari yanze na West Dora Simba ni 15 ndabizi EPR bamugezo baranaganiriye nawe ushinzwe gushakira EPR abakinnyi ariko iyo nkuru yaciye mu 2021 mu kwezi kwa kare umutoza ufite igikombe cya Afrika urumva yo ngangaye wewe ubintu wabisobanura so ubwo ako kara kanyuze mu tuzabigaruka ku munsi wewe mpamvu inkuru ishobora niba nuko kugihe burya amakuru yo muri APR baba yafite ku isahani cyo kintu kirashoboka nta makuru atizewe ku gihe inkuru isoza kuba habarizwa umuvandimwe bita Julius urumva namwongere baka burindi kugira ngo rimwongerere uburemere afite umubiri wanjye biganiro icyo navuga kuri Onana nanjye dusoza kuri ibi ngibi Onana afite ukuntu niba rukumva hari ko Rayon Sports ayirenze niba ari ukumva ko abantu wenda bavuga ko azi umupira niba nyine no kwibeshya ibi byo kuvuga ngo yakoze afite ukuntu ibyo wangu yatsinze Shaurini afite ukuntu ngo yatsinze Pierre nicyo gitego agenda yatsinze Apele muri Fazare nta kintu narakora afite ukuntu nyine yiyumva amakongwe yavuyemo hari igeze kuvunika avamo muri match ya Apele nimugoroba abafana ba Rayon hari inyamirambo kwa mukasa bari bamwirengeje bari bamwataza avuga bati wari muraceza twabonye uvamo utumbagira bari bamwirengeje ako kantu kabajeyi ko kwigira nk'umuntu hatari n'igihe bareba azamura bivu ushobora kuba ndani n'umwana mu mafaranga simbizi ariko Rayon Sports nyine ntabwo kuri Rayon Sports rero kuri hari ingingo ntitwaka dukomojeho igihe hari nuko Rayon Sports niyo igomba guhitamo amahitamo ari mu biganza byayo ni nimpungenge turakomezanya ntidukomezanya impungenge rwose mara abakunzi ba Rayon Sports hari ingingo ntiyiteguye guperekana na Rayon ngo bapezanye wategereje ko Rayon Sports imubwira ngo dukomezanye cyangwa turangizanye iki nari bubasabe muramu umushahara w'ukwezi kwanjye kwa 12 konyine reka kumwe wari tayari impamvu nuko afite offre izo tuzazibabwira Rayon Sports umupira mu biganza bya perezida SG wa Rayon n'abandi bayobozi bivuze ngo guhitamo ni uko abayobozi bariyo
Okay. Amakuru mfite byarangiye. Zumunye ngerwo se. Amakuru mfite ni yandi byarangiye. Zandani. Ntabwo birenze iki cyumweru. Amazina abatoza bashya turatwayabonye. Eh, aho ni sawa cyane. Ahubwo iyo kipe nshya bavugane neza kugira ngo nibyo bavugaga bibaye na byiza. Bibaye na byiza batandukana neza. Afite offre rwose. Kuko buriya mu bintu ngo bitaname neza neza tutagiye tumenya ari n'ibirego byinshi by'abakinnyi. Harimo nabo yiguriye yizaniye. Ibirego bijyanye by'abakinnyi baba bafitanye ibibazo nawe. Ahoze kamera hari inyuma konze ko atagegera ibibazo n'abakinnyi. Kazu. N'uburyo abantu bamuzira. Kandi abakinnyi yatunze ko hari inyuma ko atagira ishusho. Ko kimwe mu bintu biri pro for atagira urwanda. Nange nzi ko ari VCA. Abe muri mukuru zabaze gusika Kazu. Abe polisi. Abe Kiyovu Sport. Hari inyingwa naniranywe n'abakinnyi muri iki kintu byagenze bari pressure yo wende aba yaramurenze pressure yo nyine uburemere bw'ikipe uburemere bw'ikipe hari inyingwa yarinjiriwe nabanywe mu bantu bigize none rwa kupiga kubitero n'ikindi kintu cyagiye kivugwa n'abakinnyi kuvuga abafana hari inyingwa usanzwe aracecetse bati turatsinda ariko ntidukina turatsinda ariko ntidukina hanyuma abo yasimbuye baracyo ntacyo rero abo yasimbuye uburyo umwe bavuze ngo nyina abo yasimbuye Masoud yaratsindwaga ariko akina akina hehe Masoud yarakinaga kwa Steve Rumanga kwa basanoga abafana ubese kazu oya wewe niwe ubita Mayele DJ ke wabibonye kazu aba kwa DJ ke wabibonye kazu reka singombwa abafana kwa DJ ke na Steve Rumanga na ba Kevin Lyon Sport yakinaga yarakinaga ire ikibazo cy'ikibazo ikibazo cya Lyon ngiki Lyon Sport iri ku mupira ku bwa Robertinho ibindi no kubeshya no kufafe niba tuvuga umupira nyamukuru niba tuvuga umupira ni ku bwa Robertinho abandi batoza bageze muri iri hose ni ikibazo cyo kutumvikana n'abakinnyi niba hari kwefora na Yiva yigeze gukijya kinaho kandanda niba hari kwefora hari ingingo urumva niba hari kwefora hari ingingo mukura yigeze kumara meza nanze ko ari VCA Vesieri ntiyangirika mutama hari ingi muri polisi waba warahindutse muri Kiyovu ntiyangiritse ariko muri Reyo biganiro amakuru nabonye amakuru nabonye na Mungu niba ariyo niyigire muri na Mungu yegendere neza mbivugiye hasi mbivugiye hasi nerekwa Lyon Sport ntiri kumwanya ntishwe amanota 2 no wa mbere hari ingingo aragiye kazu kuri iyi mikoro ngenza kwiyibukiriza nubona Lyon Sport ida konkobotse ni papa yivuye hejuru shobora no gutumbagira ariko none ngikonfirme se icyo ni igishoboka impamvu kitatumbagira nyikubwira se ntishobora kwibeshya ku mutozo nyikubwira impamvu kitatumbagira se nyikubwira impamvu gaterwa no umutozo uzaza umutozo uzaza azaza avuga ngo ngiye kwa prince ngiye n'umuntu ginama icyo numvise inama arabagira nimwe namujyana namagira gusizwa azasigara cyangwa niba ari uzasigara ashobora kuba ari we munyarwanda ibyo ntacyo bitwaye kubura ariko icyo nkubwiye ni kimwe nakwita imanager nanjye simbona ko ari ingenga ari ukwita imanager wariyo niwe yarya icyo nkwibwiriye ni kimwe harya ba Claude barabirukanye nuwo yizaniye kwita imanager ni umwana wo kumumena yakinaga muri vizi yizaniye yizaniye nawe ntasigara mbikubwiriye aha sinjye ubikubwiye inama mpare yo nimwe ntimutandukane na hari ingingo mumwongerera abakinnyi abiwe bakinnyi ariko ngubira ngo byarangiye azumva afite zandani zandani zizwi uri uze noneho hiti kujya ngo tuva ko ari bya none nyuma ya match ya pere nibwo icyemezo cyafashwe si byo gasogi nyuma ya match ya pere kirangira byaremejwe ariko byo gisigaye no kuvuga ngo icyo konye ntacyemera nabavuga ngo habaye inama icyo ko ntacyemera ndi siri nanjye nanjye ngiye gazo namagabigo nawe ufite zandani nzandani I know ko suruse zanyu zatandukanye abone bamwe mu bakozi ba Rayon abone bamwe mu bakozi ba Rayon nose bafatira Rayon president Rayon Sport icyemezo kazungu sawe yaze kuyora hakura hasi ntabwo tumubwira ngo tubwire wowe bikubwiye ngo umuntu yemere ko protege suruse nanjye mfite izanjye nanjye mfite izanjye baravuze ngo nanjye ndaje nshaka izanjye inama yabaye icyo najya garayisha na kwijana reka namamaze tuze tusoreze muri Kiyovu hari bivugwayo sibyo biganira tuze tujya muri Kiyovu general abantu benshi batunze smartphone